radiyo yanyu yabateguriye umukino witwa amavuta y'isahu. Burya ngo amavuta y'isahu ntanoza imisaya. Muri uyu mukino muriyumvira ukuntu umugabo Barahirwa yagiriwe icyizere maze yamara kurengwa akigira nk'igaba rya bucucu imbwa ya Mitsindo beretse urukwavu ikarangamira ingwe. Agira naho agurisha imodoka ya leta yayijyanye mu butumwa. Yibagirwa ko uretse na leta n'umuntu ntawe umuhenda ubwenge babusangiye. Mbega ewe akasakaze mpamvu n'amabura kindi kubanariza amashuri atandatu yose yisumbuye mu byo gucunga imari nkaba nkora ntazi no kurufunguzo rw'isanduku y'amafaranga rusa. Ubuse kuyabara mu mpapuro bizira ko yatera imboni kuko bizamiye intera mu buzima bw'uyu mujyi ntagira n'agateko ko kwicarira. Urwase ko akazi no kunyicira kurwara nk'inda. Mbega wese kandi ninduje kunsonga. Yego injira. Barahiri. Bravo. Ise kamani wowe. Kamera kamari. Ya. Kamera. Imisi myinshi. Imisi myinshi rwose. Niko yi. Kame. Uraho neza ariko? Ndahoda. Hano uko ndi wawe mwinshi wikanzikira. So urareba ugasanga narabyibushye cyane. Ego. Ejo uvuye ku ishuri wakamiziye kugira ngo ubyibuhe gutyo. Ya. Nuko gusa maze iminsi utambona nta bundi nibisanzwe. Sibyo kuburya kandi hica n'ubushomeri kandi jewe ntabwo nigeze mubugeramo. Ariko arabyibushye cyane. Arabyibushye ahubwo ndibaze ndi bukwicaze. Simpe ngo nizare ziharurira mukozi ntiyazinjize mu nzu. Kari nabo we. Kame patron. Bankwan. Letabi. Barashaka nabo. Nyarukira hani mu gipangu kwa mugabo. Ubanteye intebe ebyiri. Kandi banguka. Ndabanguka. Cyafasi kubiraje. Gende. Ariko ntasana amatwi n'umutima koko. Bitese. Kamari we nakatitaka. Nasohoye no kugura mungu wanye ngo yinjize intebe mu nzu none dore nje ndibagiwe. Wibagiwe mbese? Kitangaza. Yo Karina Ndaje patron. Tu. Sarizo ntibesha. Ngabase banguka. Haryo ubundi uzitesha zigomba kuba ufindi biki. None se ko kwa mugabo bari batinze. Zari ntebe nta ntero z'amagambo y'amahomvu ngusabye. Ukaribura takama. Murakoze cyane. Shika hasi onyihere ku makuru y'iminsi myinshi rata. Nikoze kama. Ndakumva. Wikinze ko mbona umeze neza bihagije ra. Burya nkiva ku ishuri. Bahise banyohereza mu kigo cy'ishuri ry'abakobwa riri Muramba ku Gisenyi. Muramba. Yego ni usigaye rero. Ntabwo ari habida. Nikose. Ko muri cyo kigukora mu biki? Ni ushinzwe ibyo kugura no kujyana amafunguro y'abanyeshuri. Uzi ko hakize sha. Ndumva arogwe mu matasha. Umerewe neza rero mpamvu ndabibona rata. Barahirwa. Uracyari wa wundi. Nibyo rwose ushobora kuba ujya ubona icyayi kimwe n'abasore twiganye ubu bacunga amasanduku y'amamiliyoni sha. Wamakaze nkako ngako. Rega sha burya Barahirwa. Hatinda gukijoro ritinze mu butindi. Ahiryoje amahirwe ntirigombera amasaha 12. Ubundi bwo shaho nibyo. Icyo cyawe ushaka kuvuga ndacyumva. Ariko jewe ntabwo ari cyo ndarikira. Nawe dad. Ujya shaho ndatega ishuka hariya muri Ministeri y'Imari. Aho nirwa nyabara ntaze naho abikuboshye imashini. Ngo ntuzahabikwa. Basha mpabwirwe se niki. Ni mu masanduku yabigenewe. Rega shaho burya icyangombwa n'ubwitonzi. Ukanywa wicundiwe. Ibyo bwitonzi bishyize hasi sha. Witonda cyane ugatotezwa. Uzarebe nta kirusha intama kwitonda. Nyamara ibyo bya mwene muntu biribwa n'imbwa. Shaho naho kazi ko ku kigega cy'amafaranga yifuza sikeza. Ubwo niko. Ubwo ntujye ubona ko bagasimburanwa nk'abakinnyi b'umupira. Ibyo biramaze. Sha, sukuzi kwirengagiza koko. Oya ntabwo mbyirengagiza. Umenye ko umuntu ucunga amafaranga atanyoterwa nk'abarahirwa ariko. Se ni urimo. Siko kandi nawe. Ntabwo uri inshuti kuko azishaka zimushaka.
ntabura ijambo kuko aba yiyambuye injamba. Amfasha gusa ibyo biwewe nuko utekereza mbese nuko nguko ahantu ugira ngo ubu yacunga ari ayawe cyacaka ceceka ubwo se wabura ruyareba ndumva babaye pe ndababaye nyine ariko niko mu gihe nta sanduku y'amafaranga afite ngo nyigushinge mbe gukizigorora kugira ngo nkugire ne koko yewe ahubwo barahe yewe ntatinda merekeza njye kureba uriya mushoferi twazanye dore nananze gusubira ku Gisenyi ntagusuhuje rwose ugize neza reka nguherekeze ariko nyirwa ngo unyimye kandi ubona nshano wanga ndakurahiyeda ubwo sorajya ngo nkugire nde koko nta nama ngo ukinzi rutwa no kurangwa n'ubwitonzi ntacyo reka nkureke wigendere ngo kajya wamugarura ubwo nanjye uzabona nje kugusura aho ngaho imuramba ndagutegereje rwose gusa ariko hari icyo nagira ngo nkwibarize ni igikize nagira ngo niba hari udufaranga 1000 wandusha 1000 uyangurije nzabanya kwishyura aho ndagifite ra reba 1000 ndabona kirimo ahubwo akira kugira ngo mbyambuririza mwebwe bamwegereye hari ahantu maze rero barahirwa reka nyaruke rwose nzagusura nitonze urakoze sibyo urakoze rwose ugira urugendo rwiza kananye ngene ndasanga umushoferi wanjye yarambiwe ngaho rwose ngaho ugende komera kandi ugomba kurangwa n'ubwitonzi vara odi hano mbese niwe barahi komera mwami komera cyane abashongore karibu stare ariko rero karibu nshaka niherekezwa n'ikiraho n'icupa rya byeri akira n'aya mafaranga kandi noneho nawe uzana ikirahure cyawe nakire murakoze ariko sheri ntabwo wari uherutse hano rwose umaze iminsi utahagera kandi mwamini ibyo byo kurunga amagambo imbere y'umusore akazi kawe tuzajya tubipfa ngo sheri nyine ubashye nk'urutira akagabo uhora ahangaha n'ubu wabona ntuyeho urugi akagabo se ushaka kuvuga n'uwahe barahi ngo wowe wa munyamabanga wawe ariko nawe usibye ko nanjye amabanga ye mfite atari make kuko dusenyera umugozi umwe ari ubizi se wari uzi ko n'ibanga ryo kuva kurwanaho urwo gushobora kuri byeri rwabuze turisangiye barahirwa nawe ariko bakuramo umuntu ijambo intese ngo ndwanaho iyo nabuze urwo gushora ubwo se byo ninde wabikubeshye erega bivuga ngo wambeshye ahubwo wambaze uti kagabo yakubwiriye iki kandi nabyo biboneye igisubizo ntabwo ko gena kagabo tumeze nk'umukondo n'amara uhiritse umwe n'undi yabwo wowe se makabyere gusa utagira kumena amabanga y'abandi nyamara barahirwa urabifata nabi ashwi nta mabanga ya kagabo ngira rwose usibye ko anyizera akambitsa bimwe mu bikoresho by'akazi akora iyo ndabiwe se zana kandi kabyera ahubwo nawe wicecekere mwami uretse gato hariya ntawe ujya ufata kuri kawuzikira kwari ukwanga kukugondoza nawe ubundi burya niko nikundira da ahubwo kuri kariya gacupa kabuze ikimaze usukemo ibintu birimo none se wagize ngo ni nka mbere yewe cyakora jyewe ugumye usukiramo kabyeri unyumerezemo kabyeri jye niko nishakira muganga yambujije gusike muri iyi minsi nizeye kandi kuri ubyihanganire ubundi gabarahirwa akayoga ni nkaka vara ni nkaka umuntu asoma akagahumeka naho byeri cyakora nayo simbida yewe ngo simbi nanjye nuko amabura kindi mba nisunza ako kantu ariko ubundi kabusike niko
reka nakayoga da siko gahumuye gateye ubwoba nawe rero ata mwamini kubyo twavugaga njye nakagaho turimo rwose n'ubundi ari wowe ari n'akagabo mwembi muri inshuti zanjye ariko cyane cyane wowe arese kandi ibyo bikuye hari amabanga y'akazi se nakubitse ukayemera da ntabwo se n'iki kwiyemera di ko wowe n'akagabo butarabanzi ngo mvuge ibya wa mugani ngo hitamo kwaka inshuti ebyiri urumva hari icyo wambitsa nkiyangira koko se kandi rero n'akagabo si amabanga mbitsa da burya se dore nk'ubu ngubu afiyamba hano mu kanya nsigiye isakoshi avanye mu cyamunara i Butare ese wabyita ko ari amabanga ibyo rero ntabwo umuntu yabyita rwose ko ari amabanga ko n'amafaranga arimo turi ibipapuro gusa ndakwase mwami ndakumva de kagabo avuye hano rero avuye hano mu kanya akanyeze wagiye kurara mu kitarabora dore ko gikura byabuze urugero koko ariko se di kutanywa barahi mpereza icyo kirahure nsomeho ayiwe impore barahi bimenyeho impore ntacyo reka nguzanire ikindi kirahure ntacyo genda uzanire ikindi kiraramenetse genda uzanire ikindi amaye nka serogwiza niko nkuko nawe urasere sandi mu ruzaku rero ubwo amaze gusinda ndamufatanye neza ko amutwarira sakoshi ya kagabo twamaze kumenya ko hari impapuro z'akazi barahi ndakwitaba mwamini we noneho nawe ariko nagusukiramo wisiki oya mwami nabyeri oya komera ntambuko yabeza yose waruguye uba wicaye gatoya komera rwose yewe rega n'ubundi nta nzoga yari isigayemo yewe mwami ndakumva reka ngo usindagize ujye kwiruhukira nanjye mpite ntabwo ko hari abashyitsi bantegereje muhira sibyo se genda tugende tugende ariko urarara ndarara sibyo se tugende urarara pe tugende ngo ngaho ngaho nyarukiye muhira hanyuma njya kwakira abashyitsi ubwo ngubwo ibyo ndabikoze neza ejo yego ni byiza ngaho uramuke kagabo we uramuke neza ngaho ijoro ryiza mbago kirarota akagabo kawe zakishe none cyawe n'uwo bari yewe cyawe ko ari barahirwe reko se ndi kwisekeje ubusundamye isakoshi yashyize hehe kanshakira sinakubwiye reka nari ibyo nkora ndabikora kuri ya tara nabonye mu gikari hariya umukenya akagabane naramubuze none mubonye atanduzi muboneraho ndi umuhagike hagati nk'ururimi mu kanwa gusa neza batari muri iki gikapura nagira kuko siko mwamini yambwiye ko ari muzibiri mbega umusore ugize ibyago n'izuta niko ibitabo bya cyamunara nashaka byose ibyo nguyeho ibi ngibi ewe agahugu gahuye n'umunyutsi ntarubuze mura sawa nibyo ubwo niwe numva bavuga ko bazamugenzura muri iyi minsi nkaba ngize n'amahirwe akaba yibagiwe kujya yandika mu nyuguti amafaranga buri kintu cyaterwa cyamunara ndagenda mpindura kuri buri resi
rimwe ndihindiremo 4 gatatu nkavanemo 8 gutyo kugeza uwo mugerekaho byibuze n'ibihumbi amagana bireba ku mafaranga bamuhaye ubundi ndebe ko natareba neza tuzabonera arakanyagwa bo kawo reka ndebe hano hari 144 none ngire 4 muri rimwe 4 ibihumbi 444 bo kanshakisha ndi hari gatatura ibihumbi 363 na 800 hangaika ndebe gatatu ndahuza 8 863 na 800 nayo ngayo hata muhimura nzazita kaba nsubize muri cya gikapu cy'abandi nzarebe shakaga bakore kagabo bakwakovuze mai kanza kufunga semana yaje jamai kisize mwanzo kubona mfite ubwoba se ko ari ubyumve nawe ko umuntu yamwiba bo noneho kwisinziriye bikamfunga umuryango urufunguzo ndanyuze munsi y'urugi kashaka n'icuma cyagikangutse nabyo kazakeka ko yafunze urufunguzo rukagwa aho kugira ngo akeke ibindi aramutasanze yaradafunze ahubwo aribyo nkora Halo. Nibarahirwa. Ni director w'imari muri kuvugana sha. Kagabo yabageze uyo. Yewe mbonye mukanya atambuka bwana director. Wanze yakagezeho. Menya umubwire ko ugomba kwitegura. Mukanya turajyana kugenzura Kagabo. Hashize iminsi tutazi ko amafaranga yinjira nuko akoreshwa urumva? Yego ndumva bwana director. Nute nusanje hano vuba tugende? Yego rwose ndaje. Okay. Ni gitangaza ariko amahirwe rwose yatashye ko barahirwa. Ubu ngiye kugenzura Kagabo koko. Aranyuzwe n'iki ko mugenzura ntababarira. Ariko rero kugenzura Kagabo ntababarira no kumusonga. Ngiye kumutelefona mwereke ko ndi inshuti koko. Nibizamuho byose atazamenya ko ari nyirabayazana. Tubari inama nziza gutyo namubeshye. Halo. Ni Kagabo muvugana? Komera cyane Kagabo we. Komera. Waramukanye makuru kise sha? Yewe reka nayo munaniro. Araye mu gitaramo. Nanjye ro ntagutindiye. Yewe. Ndakumva. Ntagutindiye.
ngufitiye akabanga nashaka kukugezaho. Kagira inkuru rero. Nta menshi usibye ko nashaka kumenyesha ko mukanya uranyumva. Yenda kumva. Nashaka kumenyesha ko mukanya turi buza aho ngaho kukugenzura. Ubwo rero nkabangira ngo uterwe witeguye ube witunganya. Naho mukanya. Barahirwe. Ndagushimiye rwose kuba utashatse ibintu bintunguye. Umfata none se Yego naho mukanya. Urakoze. Yego. Ndagukoze urakabura inka. Ko ntumye ibintu bitagutungura. Urirworerwa ahubwo. Ubu se niba uri bubitunganya nyabusa mu minota 5 isigaye koko urabuzungutse ibitabo byose. Ndetse reka ubwo menya ikintu kwa directeur. Ubone tujye twagutungura byuzuye ubone gutuza ngo ukorane sha. Amen. Biriwe. Uraho neza ikibasumba we? Yego. Ramaye amashongore. Amakuru sera ni meza. Tambuka mu nzu ni karibu. Beso sikaba mu nzu y'amashanyarazi. Uyiri hangahe da? Ibyamazu ubu biretse. Nge ntangajwe no kubona ugeze hano. Ndetse no utabona imvura iguye ungaye. Ariko di usikuru umuhemu kubera iki? Kuva waza mu biruhuko n'iminsi umaze ukaba utari waza kunsura twari twarabanye. Wambwira ukweretse inzira. Tisinde kanagiraga imirimo myinshi mbuza kugira aho ntarabukira. Reka turi mama niho na mu rugo wabamboneye. Nanjye nivugiraga si wowe ujijutse. Harya di ikibazo. Aho wigiye ubu yageze ngo uzuduha akazira. Abati wagira ngo cyakora bajije ubizi. Ndarangiza uyu mwaka da. Ako sinyine sinzarangiza ndutanga akazi. Mwiriwe bano. Ngomba kuba bigoye ko. Mwiriwe namwe. Kuza neza nibyo mbifuriza. Komera mami. Mukomera. Niko mami. Nasura bwira wagira ngo byagwera. Uraho ahubwo. Niko. Uraho neza mami. Yego. Komera cyane. Komera nawe. Niko. Wagira ngo note wanguze ubuntura. Ntiza ubuntu nazibahada. Sibyo ko ngo ibyo ubuntu bitera ubwenge buke. Ngaho sinabyifuriza abo nkunda. Zanabyereye. Urahorata. Yari yaduhisha umuntu. Komera. Yego. Mwamenye duhisha umushyitsira? Komera nanjye disubiye. Komera neza. Yego. Amashyo. Amashongore. Uraho neza. Yego. Mami, ariko sebyerira. Reka nze mbasukire. Soka byere bivande manura ivumbi n'ishafu. Ishavu se rivuye he kandi? Yesu ubwiye ubwira ntiburera ma. Amenye. Reka gusobanya amagambo usuke bye nibyo nagusabye gusa. Nimwakire. Nikoze ndi. Kose. Namahoro ariko. Namahoro. Namini we. Ndakumva. Ndabona ubonye abashyitsi mbaye nyarutse. Musanze narengiye n'umureke ngende mwirirwe. Yese. Ndagiye. Wadisiwe. Pansumiro. Samukuru akabyere. Murakoze. Kamose. Ndasaba. Ntabwo urusa n'umunyeshuri. Ndiga n'ubundi. Sunda kugumya ngaha. None byakwitwa ko ari twirukanyera. Nataha se wenda tashe nari mwari musanze ngiye. Kama. Ahubwo yicarira hano iruhande rwanjye twiganire mu gatubone no gutasa ibyo CD. Mwakire murakoze. Yego murakoze ngaye. Ikibazo. Ye wa mugani koko nibyo. Koko ntubaburiye umukeri. Nicari. Yerekane ko nibyo koko noneho murakoze. Reka nicareho gatoya. Kagabo we. Ako nyine sintinda. Niyegerera rata natwe tube tumena amabiri. Ego rata nuko burya babiri niyaryoha. Twicariye twegeranye intebe. Nabera nabo bari mu byabo. Ikoze mwami. Ndakumva. Ko nari nkeneye twadufaranga bitaheze uyu munsi. Yewe ntabwo ari buboneke yose kuko uyu munsi nta bakiriya nabonye.
Avati ntabwo ndakura. Nta kibazo niba ufite 3,000 muri bya bindi 5. Uyamaye arangabanyiriza ibibazo. Rega buryo ubuzinda yica umujyi mawe. Ubwo ndarwanya wenda ejo nzaba nayabonye. Gereranya na iminsi ntihwana. Navuga ko abakiriya nabo burijwe na cya gitaramo cy'ejo. Numva birambaje banza aricyo cyashingiriye cyo kanyagwa. Ariko koze disi byagenze bite? Ko numvise na mugenzi wawe avuga ngo afite ishavu. Ibyo biretse wa muntu we ntacyo nabisobanuraho ubu ngubu uzabimenya. Ntacyo uzabumbwira. N'ubundi amatsiko yaraye ubusa ninjye wishe. Ukagenda abantu babyere. Ariko se disi amakuru yandi rwose. Avuga ko ari meza ta. Ariko se mwari mwiza. Ariko urasetsa. Nta nawe nakubogera. Cyangwa arandi hantu twaba twarahuriye. Nabona nkoze igihe. Ntabwo mbizi wenda. Birashoboka rwose. Ariko wenda birashoboka ko maze iminsi no mu biruhuko. Wenda waba warambonye mvuye nko mu misa niba nawe ujya ukunda kujyayo. Yewe. Hirya hino abo bakozi. Abizi. Nibyo de. Uziko nibyo koko. Reka niba nakubonye rwose. Simbiri yagize uzuko nyibukije. Ariko urasetsa. Yewe. Ndumva nakubonye uvuye mu misa koko. Ejo nakubonye uvuye mu misa uri kumwe na Ndera. Uri kumwe na uri kumwe na abana byamviramo akazi. Ndetse niba ari Roza kuko ariwe twari twajyanye mu misa. Ni Roza. Uziko niwe rwose ni Roza ndibutse. Yewe yari Roza nawe uri kibasumba. Ibyo bisubara amafaranga. Ega ndetse n'ubu kibasumba. Urasetsa cyane ariko n'ubusanzwe nuko ngukora. Burya rero wa wundi Roza nyine turigana. Ariko nge ntibaronzi izina. Nuko wenda wumvise mwamena mu uzi izina. Usibye ko yanyibukije ariko so usanzwe kuzita wiga hariya ku hari intuza imuramba ku Gisenyi. Naho ngiye kwisiranya no ku Nyundo. Uretse gusa ko ari bunzi rimwe. Ntabwo nibeshye cyane da. Yewe ariko uzabisubira ta. Uhari witwa Kamara wamuzira. Bavuga ko muzi niba ari ndamuzi cyane da. Kamara wamuzi? Se ushinzwe iby'amafunguro ku ishuri. Burya rero ukagifata udufuka. Uswara byiza. Kamara rero burya. Ariko koko twariganye n'inshuti yanjye y'amagara. Reka ye. Nyungu inama ko zamugutahiriza ubwo. Uzamunyagiza rwose. Kinjiza ifaranga. Hanyuma se kana keza. Rega n'ubu nta muntu Ubuzima aragenda neza ko aricyo kwifuriza. No kwasoma kuri no kugira ya batanu gifatanga igitagaza. Byiza rwose uzakugira amasomo meza kandi uzarangize. Kandi wa musore we rwose. N'umuzi kuryoshya ikiganiro. Bwa umusore. Vuga mu izina tubahirwa n'iki. Igitagaza rwose. Ikiganiro. Ariko kari ko ndahirwa. Kubona mbona ikibazo gisusurutse umutima wanjye. Barahirwa ndahirwa. Barahirwa we. Wakumva amagambo yawe yakwigumira hano. Koko se. Reka nyaruke ahubwo tuzongera tubonana. Ayiwe uragiye? Reka ngende burije. Yewe we. Yewe. Nta kibazo gikundiro. Gendere. Uhereza n'ikirahure cyawe. Asukone. Wagiye mu biparu wibagiwe. Sone kuba mwangu iki. Nari nyibuka. Mwamini we. Gendere. Karame mbaye ngiye disi we. Gusigira abashyitsi ntiwirirwe umperekeza. Uragiye. Ndagiye reka ngende. Nibyo koko singuherekeje. Icyo ngondera bize muamuzi gushyira mu gaciro. Niko bimeze da. Ngenda ariko nezeye ko amaso atazabaya ngaya. Ntabwo azabaye. Murakoze. Ngaho mubeho. Ngaho genda ariko iki. Nabeho nawe. Ngaho urabeho. Nami ngaho uramu. Uramu. Ngaruka kukureba. Uraraharyana. Hataryana harara umwanzi.
yego ye ubwo muri iyi minsi ukiri n'uzajya unyaruka disunganirize namwe mugumye mumererwe neza aha mbonye ari intyoza ubanza ibyo kuganiriza abashyitsi atari ibyo mwigisha byabagiye shaho uri muri vugisha ariko se ko wavuganaga na Mwamini ibyacu wabyumvise ute ntabwo ibyanyu twabyumvise da twavugaga ibyacu reka ntitwari kubona amatwi yo kuvumba amagambo iyo mvugo y'imvumbura shyari kagabo we ranguze cyane twigendere da tureke Mwamini mugani wawe abona dusa n'abarambiranye reka twigendere ngaho gira vuba sha njye nayimazemo kare Mwami ndakora uramukeho yewe muramuke ariko ntimunyumve nabi da yiganiriraga ubundi wahuraga ibigambo mu kanwa utazi ko akarenze umwuka rushyamagara twigendera atari rwose ntimubifate nabi kwari ukwiganirira ngaho ntacyo ngaho ariko niko bariya abantu bamfinze ibiki nawe koko baze bantura umunabi bawutahane ubonye n'akagabo ngo ahita anyishyuza atajyaga bigira ubonye ngo ahita agenda nta n'icyo ambwiye kandi mbona afite ikibazo ariko ubundi kuki bagendeye rimwe cyangwa buriya ni ikibasumba bakurikiye erega n'ubundi uriya mukobwa simushira amakenga ntiwasanga bantwaye ariko ntacyo bazajya baza kumusengera hano ifaranga ryinjire sinabonye nawe ari umuhanga wo kukanywa Mwamini bite kugarutse igitaraganyara ngaruka se nagiye aho nigeze mviteze nari kugenda se ntamenya aho bariya basore banze ngasinzira ntibishoboka bakuzi bate ndabizi se nyine ko aribyo nshaka kumenya ntuzi wa musore twaganiraga yamvuze mu izina numva binyobeye rwose ariko nawe uririrwa kumenya nanjye niko ye uririrwa ubaza koko ntuzi ko mu banyeshuri kazi bose baje mu biruhuko i Nyamirambo uri igitego niba rero barahirwa yakumenye nta gitangaza kirimo nanjye ariko shenge nabonye amvugisha nk'usanzwe nzi ntabwo ari ubwa mbere ambonye koko kandi nacyo namukundiye mbese wamukunze akubwiza ukuri ko ntaho nigeze njya nakomye agatima ku magambo yagumye ambwira arimo inganzo y'urukundo mwumva nta buryo naryama ntagarutse kukubaza umwirondoro we ko mbona se wamukunze ntaramukubwira none mukubwira bihagije ntumukurikira reka ye dore rero ushaka ikibasumba bariya ni abakozi bakuru ba minisiteri y'imari kandi bombi bashinzwe umutungo nizeye ko wize undusha kumenya uko umukozi wa leta akomeye ntabwo boroshye abantu dore rero utavanye ubucuti kuri uriya musore barahirwa waba wirangayeho niko bimeze kuko niyo diporome ushaka izaguhesha akazi ntizaguhesha umugabo waya koko ti cyangwa ntujya umenya ko ukuze iyo utiga ubwo ntuba ubyaye kabiri ariko nawe uransatsa ayohe mva rero Mwamini bitari no kuba unyibukije ko ubu mu nkumi nyine tubyina tuvamo nuriya musore barahirwa namukunze pe kandi nzahora muzirikana mwumve mubone nyine nibyo rwose ntabwo nzamva mu nzara ubwo se wava mu ishuri udafite inshuti utegereje kuyibonera hanze aha natwe twarumiwe ntagomba kuyishaka nyine hakiri kare reka ahubwo ngende no kugumya kugutesha igihe ariko sinzi niba nzashobora kwiga disi kubera kumutekereza burya gadisi burya umuti w'ibitekerezo by'urukundo ni akabarwa ibyo si ibyo mbwiriza ye nzapfa kugera ku ishuri gusa nta kindi nzajya nkora bati no kwiga sinzi ko zogera kureba mu ikaye umutima nyine watwawe nashize nawe nzakwandikira nkubwire urabona iyo umuntu ahizo disi naza hano umurote ngaho nyaruka ariko none akabije gukererwa iminota 40 yose
isi noneho abahungu dukorana basuhutse ko mbona ibiro byambaye ubusa ayihera ibarwa yose kandi niyahiye ubwana barahirwa dore niyongiye ariko se kumbonera ukashe ministeri yabarimbwira ibikira nasome ndebe bwana kuri bwana barahirwa ko guhindurirwa imirimo sarabuze twataramye bwana nejejwe no kukumenyesha ko ukimara kubona ibarwa uhita utangira imirimo yo gucunga umutungo wa ministeri umva rero mushaka imirimo simburaho kagabo wataweho igihombo atarashobora kubonera igisobanuro ibikoresho byose yakoreshaga n'umutungo wose yacungaga arabiguhera imbere ya diregiteri w'imari Ndahiro yewe nawe nabonye byarababaje natinda koza ahubwo ndajya kumwibwirira ndetse reka ndekeraho nta n'ibindi nsoma icy'ingenzi ni uko mbona minisitiri yashyizeho umukono gusa ariko rero ujya ahangaha ko mbega barahirwa ngo ndahirwa reka se kino bise ubukire w'igita muri kenyerera mbega ngo biraba byiza bikananyura umutima umusenzera mukubisika mu ibanga none imbehe yimenye ntayegereye uyu ni umugabo twabanye ukomeye barahirwa we cyangwa ndibishye ishizikanya shaho nije mihigo wahize n'ubukire ngaho ngo ubukene ngo butamuhungabanya ubuzima uraho cyane mihigo we cyahumeka komera cyane rwose na amahoro se komera mwana amakuru y'iminsi myinshi yewe niwe wabuze gusa yewe ya modoka tugende turaba tuganira ari uko twavuye mu muhanda w'abandi Ega mihigo we amakuru nyene ngezaho ni menshi rwose cyakwaje bidaherukanye koko aho kuvuga twicaye hamwe ndetse urabizi erekeza kuri hoteli Merideti yo gufata ikirahure reka da sinshobora kwinjira mu hoteli yino kuko se ahubwo nyereka inzira ijya iwawe ntunifuza ko tujya uri hano mu modoka mfitemo amakarito ya wisiki ucuruza nyine urumva yewe turacine muri mugi tugera iwawe ariko nagiye kwitanga ko kwitanga tugendesha wimvugisha menshi icyo mfa nuko nyirika wawe gusa nta kindi nibyo nkeneye naho ibindi byihurire nicyo da ahubwo ubwo nushaka kugende boro tugiye kuhagera katira aho ngaho aho imbere aho katira aho ngaho maze rero ntabwo nshaka gutinda tugire bwangu yego reka nzane yahure gutinza ntabwo nshaka gutinda iyo tugenda muri biriya ntugire ngo burya tuba ntabwo dukunda kubitindamo cyane umuntu agenda yirukanka yego sadata twamo twebwe ko tuba dukorera n'umubiriri buriya agira ngo ndakira hanze numve ko aya mazi akanye gitangaza yega mihigo mfite rero amatsiko kumenya amakuru yawe yabona waratenga amaye pepe
uriri imodoka ni yawe yamaye urabaza amenye nko kureba umunwa urandenganye none ziko ngo gutangira ibya forode ubwo najya najya gutegeka ngo ndajya kwiga yewe reka ndeka kwa mugabo we noneho mviriyeyo ntacyo nari nagera urabona nageze kuki ndabona ariko wenda nzakigeraho ibyo byo nta wapfa kwiheba kuko nyine ubu noneho bamfuye agasoni nduzara ko mfa agasoni banshinga umutungo wa Minisiteri y'Imari ariko ntukabeshya abagabo rwose umucungamari utagira ivatiri wa Minisiteri kandi asubiza aho bivanye ariko sinabigenza ko ntegera isanduku urabona nabigira gute ngwiki ntawe muri n'isanduku rwose utegera isanduka nta kindi yarya sha baguguye ko muri leta abategera umutungo batarya bose barya gute sha umusazi yahuye n'imbwa igenda buhoro atari gesuko ubwo ntiwashaka kuko ubundi buryo wabona amafaranga udakoze muri ayo nikuze iriya vati tuje musi y'umucuzo hano i Kigali ntibimvuga izina koko ayo se nabuze nawe urabeshya uri kabutiye ubona nashyizeho icyapa cy'ubuganda ugakeka iki yewe sha Karina Karinabo Karame patron reba rahi umukozi wawe ko yitabiye gusa nk'umuhigi aba ntimusi ibyo twavugaga nyuvuga tubana hari igicucu nari mbanje n'icyako yakumviriza ibitakireba ari binyobeye ndabitabiye patron nakubwira ngo mvane birabera gukomeza sha nariya cupa rya wisiki ese sha ubwo ndi bakubwiye ko iri ari wisiki ubwo rero ugera hose urababwira ngo bashoboje ngo baze ngo wisiki vana ibyo birahuri gahuse oya patron ntabwo nyambeshya rwose ngaho se vana kiravuba byihutane ihute genda migo we reka nkure kuri ubunyarutse umugambi ni wa wundi nibyo rwose inama ntikuka nibyo rero Kasimu we ndakumva mutwara enda hano ndagukeneye cyane ndaje akira urupapuro urupapuro rw'inzira rushyire diregiteri arusinye maze tugende tujye mu butumwa ni diregiteri ndayironduha yego kandi ugira vuba dore ni mu ruhengeri tugiye nibyo mutwara ngaho genda banguke kandi akazi katujyanye tugomba kurara tugacogoje ndabanguka kabisa ngaho genda nakumvugisha neza da nkafata nk'amata abashyitsi atatikorwa nkajyana n'undi mushoferi uzi ko imodoka za leta zitarazwa ku maduka nkaba nkatunganye no muri uryo bibisi ndanibutse ubu ngiye muri ariya mayira Gisenyi tikanarikira ikibasumba nzayitangiye mu ruhengeri ntizamugeraho vuba no kugira ngo kandi muri umutima ndamwohereza amafaranga 1000 kandi ko munyeshuri nakayabo diregiteri yantinye ya vatiri pejo 305 gira hino mbwire se banguka diregiteri antinye ya vatiri pejo 305 none so gira ngo gusinyira yiyi narinzi ko atakwemera ko tuyijana kuko ariyo akunda kugenderamo niziye ko ibikoresho byose banabitunganyije njyewe Kasimu ibintu byange byose biba biri ku murongo erega nubundi hoza akazi kabisa ngaho ndaje tunyarukiye nibyo mutware tunganya byose ndaje kambe mbitunganye vuba vuba Mutu ajaye. Niko we. Niko ni wowe. Unena shaka shaka cyose nakubuze nkeko ko nagutanze. Kada. Ukuntu tuje twihuta. Ageze hano kare cyane rwose ku buryo shoferi doragushyize hariya mureba burya naje najara kundeba. Aho ubuzi n'ibindi. Ndafasha kuri iyi. Yewe
madamaze tuzanire fanta aho ngaho banguka kandi kuyi umutemwa kuri mitsingira nganze yewe muzungu ahubwo wayikoze nzamuha impete zana Coca-Cola Ega nabona kino gitaramo cyane ari byina turyamye mbona ikiri bugeze mu gitondo neza cyane yewe aha rero jye niho wanshakira igihe cyose waba wamenye ko nambutse rwose naha nibera rwose ariko ubwo reka tugire vuba rwose urumva tugeze kugira vuba tumare mu kivuga twisohokere hano ndumva hari urusaku rwinshi tavaho tubunda kubyina ariko tegutanywa gira vuba ndabona imiti ya malaria se niyo mpamvu tangwe kwika mutsi ariko zi arabaketse gute ko ntazara kandi bazanze imodoka yanjye yari hanze mbese ngira ngo nayibonye reka da umutima waje wibere ku mihigo nagiranye na mihigo nanjye ntakubeshye umugambi twagiranye nari narawuzirikanye rwose nta kintu natekerezaga muri iyi minsi zibyo gusa kariya kavatiri gashya ngiye kubona nta kindi ahubwo reka tujye kukikwereka dore ko umushoferi agiye kuyihagarika ntangorane iri icupa none nananiye nsenge guhana ahubwo uzi n'ibindi wenda tugende haguruka tujyane n'iriya modoka yagira hano tujye tugende ariko zimigowe amafaranga yazanye ko ndashaka ibintu biri gutinda tugenda amafaranga azayibura nazanye $800 nyine bigoye kandi nzi neza ko nta kibazo kiri hagati yanjye nawe $800 bigoye ntabwo rwose nayemera biteze data buryo umuntu yemeje kurakarisha amenyo yose urumva ntabwo mu gihe gusa rwose nawe ubyumve mbega nduregeze n'amahirwe dore ngiya tuyigezeho dore nako ntaki ndirirwa none areba ndayibona ndabona ari igitono leta cyameze neza ndabwira rero ko amafaranga $800 bivugisha kuko nawe ureba uko nta modoka imeze umva rero ntakubeshye urumva ndaguha $800 hanyuma indi $200 bigusigaye nzabikuzanira i Kigali kandi uzi ko nkunda kuzaho buri gihe uzabizanire nzabizana nizeye yuko noneho ubwo ari miliyoni tuyiguze udashidikanya niba koko nawe ushaka ko tugura utanduhije niba nawe wumva ko ari byo utambeshya ntabwo nakubeshya ngaho yambarije ariko rero turajyana inyandiko yawe ngaho $200 asigaye ibyo nibyo rwose ariko reka mbanze njye kubika ingiyi nsanga nk'ahariya mu gikari ngaho cyaba rero uriya mugabo w'inshuti yanjye kuko mfite umugambi wo guhita nambuka n'iyi ngiyi nitumara kwigura muri iri joro nyuma iriya nsanga nk'iyo nzabaza kuyifata n'ejo cyangwa n'ejo undi ntacyo bitwaye ese urabizi none reka tujye muri icyo gikari abantu batubarire amafaranga si byiza ntugire ubwoba tugende ubwoba ntiwabura kubugera atayenda humura nkunze kuharaza n'iriya yanjye iyo naje hano mu Ruhengeri yewe ngaho tugenda ariko winjiremo buhoro abaho badahurura humura uramenye ma Amatoroshi nagenje ibigori maze kurya ibigori igifu kirangi kimaze kundya ndongera ndabirya numva imitwe yirangiye ariko rero icyo mbona dukwiye gukora wowe wenda ubara aya mafaranga nanjye hanyuma mbe nandika aya masezerano kugira ngo bidatinda nibyo kanze sineye shandiko niryakuye ntangore nanjye ndaba nandika ibingibi andika vuba sinangiye kumara nibyo barahera akoresheje yanjye hejuru 305 iguzwe n'amahirwe z'isiberi faranga y'u Rwanda angana na miliyoni imwe gusa namuhaye $800 ibindi
Jana bisigaye nkazashiritse nyuma y'iterambiranye dore mu Ruhengeri. Se nturangiza kwandika? Ndarangije nanjye nihuse. Amafaranga ubundi yabaze neza. Sanze ari miliyoni buramo 200,000. Nibyo. Hasigaye rero indasinyira kuri nyandiko maze gukora. Nta kindi. Zana. Iyo karamu. Ariko buretse mbanze some. Waje mu kazi mu Ruhengeri wibagiwe n'ikaramu. Uzabura zimwe za 15. Iyi mwisakoshi ntabwo nayizanya. Torere. Tukambanze some nanjye ndebe ariko. Ndaba. Tabukinyeje shore bishoboka. Kene jango gikomeye kuri inshuti ntibabigira. Yakabaretse sinsomye ibintinza. Soma. Yewe barahirwa Dominique ngurishije ivatiri yanjye Peugeot 305. Iguzwe na Mihigo Sigisibiriti. Nige Mihigo nyiguze amafaranga y'u Rwanda angana na miliyoni 1 gusa. Kamuhaye 800,000 ibindi 200 nkazabimushyira i Kigali nyuma y'igihe kitarambiranye. Nezi ko kitazarambirana. Ihumura rwose. Bikorewe mu Ruhengeri ibintu byo ubona itariki nibyo da. Tikabwo nsinyira rwose. Nsinyira. Kazamusinyire. Nsinyanje isanzwe. None niko bimeze. Isi so twa amafaranga. Karama yawe. Maze rero kugira ngo tutararanga kandi abone ibintu byari birangiye haguruka tugiye gufata iyo modoka mugezi kuri hoteli. Utaza gusanga n'ibyumba byarangiye ukabura aho urara. Nanjye ngira igihe cyo kwambuka n'ingi ya Buganda ari hakurya. Ariko se uzi ko amasezerano tutashyizemo nimero zayo? Uramenye ugize ngo iki? Aha kabara kwivamo nk'inopfu. Yewe nibyo koko. Ntabwo ko utatekereje. Ahubwo reka kanyatse tugende. Ariko surangeza hehe? Kuri hoteli se nakubwiye. Oya. Batambona ntungezeyo. Ngeze hafi. Kuko muri iki gihe urabona amasaha yagiye kandi nta modoka ya leta igitarabuka. Yewe nibyo kuko uranyibukije. Tutavaho tumenye aho ryari ritashye. Ariko uramenye. Ahubwo niyo mpamvu ningera Uganda mpita mvanaho iki cyapa. Uhita ukivana? Kandi ni mu kanya gatoya. Ibirometero 25. Nkaba nambutse. Ndanyuriye ngiya cyane kaba. Y'ubusamo. Ni byiza. Naho ndi umugambi n'uwo nguwo. Ndabyumva. No kubona ni Kigali. Zaniye kare kamya kanjye. Erega ngufata igitega muvandimwe. Ndakumva rwose. Yewe. Ijoro rihire rwose. Ngaho. Wewe gusa wizire ko ntazaguhemukira kandi nibishoka. Nzakuzana bidatinze rwose. Nibyo rwose. Kandi rero ngusinyiye n'amasezerano. Burya ngo nyiri nkota no yifashe mu karumyo. Nibyo. Yewe reka twe kuri abo makorosi. Enda ngaho henganye kubita ikiboko. Agiye. Inzoga rwose naraye nyoye zarenjyana mu nda. Injira. Mwaramutse patron. Ndamuka iki? Nigusha. Ubu ntasoni zo kugira ngo unyereze akazi ka leta iminota ingana gutya. Patron, lose nawe n'ingorane zindunguye. Ya modoka bayibye. Kukisha. Bayibye kabisa. Bayibye mutware. Imodoka leta yayibwa. Cyangwa ukomeje kwizengurukana mu bagore maze abajandarume barifata. None ubuzicumbwira ngo bayibye. Nyamara saho kubisa patron. Burya lose nahise nza kugibika hepfo hariya ku maduka. Bita nza gushaka icumbi. Mu gitondo naha ngiye kureba ndayiheba. Kandi aho ndashakiye. Nashaka kugira ubwoba. Ariko nicyo tanandi ndije ndarenga ndayiheba. Hayibuze lose. Yeswe rero ukivuga imbere y'amategeko. Imodoka leta se umufuka wisima ngurereza ku maduka.
umukubiraza kuri perefegitura ryo ni wafi cyane. Imodoka leta surushinge ngo rashaka azimye ngo ibure. Imodoka leta singorofani bapfa kubika babonye nuko bashatse. Mutwale kabisa undwandeho urebe ukondo wabigenza ariko bere kumva nga mutwale. Nta kibuze batagufunga urajya ngire ntiyewe. Kwamba bariye mutwale ukareba uko bigenza gute. Obu none se bamvuge ko wakabyala we. Hoya vuga icyo gitekereza ngire nti. Nimba mukera nanze nimba umugabo nzakwitura mutwale ariko umbabarire. Urajya ngire nti. Lose kabisa mfite amafaranga kuri banki ibihumbi 60. Ndapasinyira seke ibihumbi 50 ariko umbabarire negufungwa mutwale. Nanonge hugira inama. Uretse ko nange bishobora kuzankoraho. Oya ndibiza gukolaho warize mutwale. Niyemeje kwishyira muri amazi abira kugira ngo mvane mu muri usabira. Niba mutwale aho lakose. Kuko nyemereye konsinyira iyo sheki y'amafaranga 50. Ni kweli kabisa. Patro. Ndetse reka nyibasinyile mutwale. Uribuka ko ejo nimugoroba twazaga hano? Ndabyibuka. Twagize kuri buranga tukasanga wa mucuruzi w'inshuti yanjye amaze kugira ibyago. Ivatiri imaze guhirima. Nibyo mutwale. Kugeza ubwo ahise ifatwa n'inkongi y'umuriro gashya yose. Nibyo koko. Buryo rero ubwo abonaga ari kundirira. Nta kintu cyamubazaga nuko imodoka itari ifite ubwishingizi. Nibyo koko. Kuko urumva ko nta cyazajya kwirirwa baza mu masosiyete y'ubwishingizi. Buryo rero wawundi turazaranye ibihagije. Nibyo kweli. None ibyo nshaka ni ukumutereta. Nibyo mutwale. Aho ivatiri yahiye yakwiswiye ikitiyo twarimo ya leta. Kabisa nibyo mubyeyi. Urabyumva? Ndabyumva mubyeyi. Uribuka ko yahiye bugorobye ku buryo nta bantu bahuruye. Ndabo koko. Uzi ko twamugejeje hariya mu mujyi wa Ruhengeri. Yabuze umuvana ku muhanda. Kandi patro irya nayo yari Peugeot 305. Yego nyine. Ose uragira ngo ndakubwiraga ibintu ntaje kubitekereza. Patro koko abize mu bamwarize kabisa. Uretse shaka kuvumba wewe njye ndacyakomeza. Umva tega amatwi. La mubyeyi. Urumva? Ndabumva. Wowe ugiye gutega taxi ujye Kigali. Nibyo mubyeyi. Nugira hita ubibwira direct Ndahiro. Ndabumva mubyeyi. Ari wowe nsigaye ndangiza ka kazi. Urajya usanga narangije ku mutelefone abimumenyesha. Nibyo mubyeyi. Ku buryo uzamubwira ibyo nabereye umugabo rugikubita. Patro, ndagusimya loss. Nubwo mukingwana aho gose ariko mbanze ko bashimira iyo nama mungiriye. Yo kunyarura muri yo muriro nguyo. Mwakire na sheki yanyu ndetse. Mpereza. Murakoze. Ngaho tunyere kutegeta gisi. Ndanyarutse mubyeyi. Hanyuma yuko kubwira direct Ndahiro. Ndibuka kumubwira. Ivatiri yahiye kuri buranga. Ije nimugora tuza mu Ruhengeri. Mubyeyi gose sinze icyo nabi. Urambwira ko yahiriye hehe? Ku buranga. Kuri buranga. Ku buranga niho yahiriye. Urambwira ko yahiriye kuri buranga. Kuri buranga. Ngaho genda. Murakoze mubyeyi. Yego injira. Mwiriwe bana directeur. Biriwe sha. Mbese mwagize no ryari? Natinze nyine bana directeur. Narinze kubabwira ingorane twaraye tugeze ku buranga tujya mu Ruhengeri. Kuri buranga. Twabimenyesha. Ariko ugombe kuba ari wowe watwaye nabi kugira ngo imodoka isi yose. Nkuko barahirwa numvise abi telefone. Ndababwira ukuri losa bwana directeur. Bose. Ntabwo pesa loss. Uri bari? Yewe. Mukanya twavugana kuri telefone uri mu Ruhengeri ugeze nagute? Nasanze nkomeje gutinda mu Ruhengeri nakwica imirimo yose kuko nta modoka nari mfite mpitamo kuguza umusore w'inshuti yanjye amafaranga ntega indege ubu ngubu niyo njemo. Urenda ufata indege si ufata taxi nk'abandi. Iyo ndege se zishyurwa nande? Nayo kugira ndetse ko byatewe n'umunaniro wo kuzimya imodoka. Usaze nandi kubaza shoferi wawe niba atari watwaye imodoka nabi bikayiviramo gushya. Ega directeur rwose uyu mushoferi wose namuhakanira pe. Narabyireberaga. Twagiye kubona tubona muri ruzamutsa ho moteri ba. Ubwo hita twirwanaho tuvamo. Turagerageza ibyo kuzimya ariko biranga bibi byose.
binakubitiraho no kuba ari ahantu habi rero ntabwo abona umuntu ugutabara byibuze ngo akuvune agufashe kurwanya icyo cyago cy'umuriro. ahubwo ndumva mwaragize imana mwarahure n'ingorane zidasanzwe. Nahora n'icyo ko twagize rugira. N'ibyago twagize ariko ubwo yari ifite ubwishingizi kandi yari nshya bazahituriho. Ndumva bazahituriha n'ubundi. Ngawe ni mwisubire ku kazi. Ubwo ndashaka indi modoka iri budutware. We Kasimu. Ndakumva mubyeyi. Ntujye kure ndi bugukenere. Yego ubwo nagira giteri murakoze. Sinakubwize sha. Ntibitunganye se? Biratunganye rwose. Nuko rero. Ariko directeur arakomereye nabi. Ahubwo mubyeyi ndaza kubashaka tubisibiremo nyuma y'akazi. Nta kibazo Fransanga muhirada. Ahubwo usigaye aho ngaho genda giye. Directeur ataza kuza kugukenera agakubura. Kare nabo. Ese none hatanye imodoka ra? Kare nabo. Yo. Yewe, aho wenda haza. Umunyarwanda niwe wivugiye ngo babukaranze ne munsi y'urucyo. Ha. Ubu se noneho rwose nzamukizwa n'iki ko babonye ibyazajya ntukiraho. Ayayaya. Kiri muri inzura. Kane wacyana. Ndamva patron. Po, nakumvira jiri. Wonyuma nimbara naguhamagari wacyana. Ntabwo rwose nari namenye ko mwaje. Ngo ntamenye ko naje se n'umwanya namaze mvuze ihoni. None se musanzwe mutahana imodoka patron? Mvuga susukuru kacyo. Ngaho se nigifata igitambaro n'amazi cyo kunyugereza imodoka. Ngaho zigira vuba. Genda. Ngiye kubikora. Susukura nabi. Karaka modoka niko ye. Ego unibire cyaradamari cyase bagwiza. Tagatangaza ye. Kureka arangiza kunyugereza imodoka ndamutumana kabyere n'inkwera. Bwana patro wawe arahari. Patron yarahari rwose. Yenda komanga. Reka nze gukomangana. Tudeko nagira icyo mvugana nawe. Yego injira. Ese ni Kasimu. Nze mubyeyi. Komera. Mukomere. Icara urisanga. Murakoze. Makuru wese shayo kuva cyagihe diherukaniye. Ahubwo patro utanaje. Nicyo cyari kinzanye kabisa. Ahubwo ndabatindiye. Muyumvire ikibazo mfite uko giteye. Ufite ikibazo se? Burya cyagihe directeur yahise amonera indi modoka. Ni byiza. Gusa nza kugira ikibazo cyuko abantwaye bose kwasangaga bari kunshurira banyinoba ngo nje ndabahirika. Ngo babe uko nagize ivatiri ya bandi. Ku buryo rose uko nabibonye nawe uzongera kwemera ko mutwara. None rose narinze ko babaza uko nagira ugorubwa. Uko wakira ugorubwa. Arabuze shaho kunanyibukije imodoka y'abandi koko buriya bayibye bati. Mutware rose nange sinzi uko bayibye nijoro. Ariko kabisa ibintu ngabiri ya bilese muri kigihe. Mvroshaho mugira indi nama. Ni mubyeyi. Kamugira inama y'ukuntu rwose uhazakira urugorubwa n'ikinego. Ndakumva rose mutware. Uburi nimbwebwe ngesa kubaho. Dorogo bose batangiye kukwinuba. Yego mubyeyi. Andikira ministri umusaba ko yaguhindura imirimo. Yego mubyeyi. Kugira umukozi wo kuri gasutamo kandi nzi ko abishobora. Patro ibyo se byananira koko? Ndumva bitakunanira. Umuntu w'umugabo nganje. Nuko rero. Urumva ko abutaye iby'ubushoferi n'urwo rugwa. Nibyo koko. Yewe.
andika ibarwa nibyo binyuze kuri Directeur Ndahiro mubyeyi ndabumva nanjye nzamukwingingira kandi azabyemera niba bareke muje mwigira muje ibintu kabisa abize mbo mwarize kandi rero na Ministry azahita gusinyira nta shiti ndabyizeye rwose nayo natekereza uburyo nasaba guhabwa ako kazi gabona bidasoboka bindenze ubu ndumva ziri mu gabagabo niko bimeze ahubwo reka mbe nyaruke ngiye kwandika iyo baruwa yenga nyaruka kwa Directeur nyaruka rwose murakoze mu kandi wizere ko bizatungana ndabizeye utiranya n'ibihumbi 25 n'ijana na cumi n'atanu bingana ato banze imashini yibeshye aski undi irinda kuntesha umutwe urate sinakarika ungiye rwose narakize pe kandi ntakabura imvano ntawuzwa n'ikigukira kuva nzi kwiganiza yira mu Directeur w'imari nayo ngo yifati narayibonye reka umutungo wononirirwamo ibi byose ni ibyanjye injira mutware mwiriwe mwa ibintu byawe Directeur yambwiye ko bishoboka ubwo ndumva ari ugutegeza igisubizo kiri abarwa wanditse uravuga bya bindi mutware ahubwo byaratunganye byatunganye iwari umbwira ko ngomba kuja gukora kuri gasutamo yo kurusize icyanguko uziko bakoreje ahantu heza mwa ni heza kabisa usibye kutazakira abafodere baho njewe patro njaza mbakangisa imbunda kugira ngo mbe mukire wowe unyehereje kuri ibi hanyuma se ubu ngubu uzugenda kabisa nzagenda ejo ubu ngiye kwitegura alakini ndabashimiye kandi nzabitura yineza mungiriye yego ndetse mwe mufashe iki gihumbi muje gufata ikirahure yaba ababyeyi bose bagiraga neza ngawe kabisa urakoze mwa ugira neza Imana izagufasha urakoze rwose ngaho ndagiye ariko ndabasabiraho nzagera hose nanjye mwivuje kuzagira akazi keza ababyeyi beza gose Imana izabafasha nzakomeza nanjye kukuvuganira murakoze cyane alakini bahirwa ntacyo ntazakira kirekeranye n'akamiya nta nicyo ntazakira ukize uriya musenzi wari kuzamvamo iyo bagicucu ni kana bagicucu karame patron ngo nyanyanyanycu kino kigoryi ukibona ukuntu ibintu byanjye babyandarisha wagira ngo ari byo cyanguriye kuva ubu ndetse ngo agaritse ku kazi iminsi 10 indangamuntu yawe ntango kandi uguma muri umujyi abajandaro bazakumaramo ugasuzuguro ariko se rwose mwambabarira patron ntabyo nkwabariramo ndagwa amafaranga y'itike gusa hano zabona garutse nabwo kandi ari uko garukanye amatwara mashya wanyumvise nabyumvise ariko rwose mwaye mukwiye kumbarira mukampa byibuze indangamuntu yonyine ntayo ngo uhaye sinsubirije ndetse nushaka amahoro ejo mu gitondo kare uzabe wahafashe Dorere bita ikibazo kugeza hano se n'ubuhoro tukunda gusa n'urakaye ubwo se utijijishije nta barwa yanjye wigeze ubona narayibonye hanyuma se ariko nta wari wanditse kuzaza kunsura uyu munsi yakugusura se ngusura ibiki bavuze ko banyirukanye ntibishoboka da baranyirukanye koko se
Ese ko gusezerera kandi warugeze mu bizamini. byose bihuriye he ko ku ishuri ryacu nta wiga twite? None se ko nanjye ntawe tuziranye ngo ngusabire irindi shuri ritaziririza ibyo biragenda bite? Cyukana nubwo ukora bugiye muhira tuzaba tubyiga twitonze. Ngo njye muhira? Njyewe ndaguhakaniye. Ubu ngo umusonga wundi ntukubuza gusinzira. Ararara. Ariko barahi. Ubu koko wibagije amagambo wambwiye muri hoteli Izuba di? Amagambo? Ntabwo mva hano ko mbwiye. Aragupfubanye nigaramiye. Mfuba niki? Ntabwo nduvamo. Kwabyanditse he? Kwabyanditse he? Mbabarira. Gira vuba bwumvire mu nzu. Kweke. Yewe. Kereka wenda wabuje kujya ku buhungiro usibye ko nabyo bidakorwa bityo. Ntawe kuba buryo rwose. Uramvira mu nzu rwose. Ntayo mvuyemo di, mubwije ukuri ko ntayivamo. Kweke. Ararara. Ibyo wambwiraga se ubirenzeho ute aka kanyo urabyibagiwe. Kuko bimpindukanye nawe ntabwo nyivamo. Bya koko umutima uraguha ugahirwa nabi. Kandi ukanabwa imboga ntabwo bwotse imbere. Ukora uko ushaka wenda unyice biraruta. Ni handi hanjye. Ntabwo mpava rwose. Erega ubundi kibasomba nagira ngo ndebe uko zihanganira amagorwa mu buzima bwacu. Nawe ntabwo nakwirengagiza ibyo nakoze itagiwe. Humura rwose. Ahubwo rero. Ngaho buruhutse nanjye ndagiye ngiye kure umusore dukorana. Ejo yarantumiye ngo nzanyere ku mugeni we Mushyada. Ubwo nanjye ndabona aho kumutangariza ko ibyo byiza rero byihariye we. Numva sawa ariko nawe urahirwa. Ukuri akara vuba ni nako wasetsa n'uvuye gutuwe. Ngaho ni wiriwe. Ngaho ni byiza bunyarutse. Naho mukanya. Nukuraswe da nukuraswe umushyitsi nkawe mu nzu burya bakomeye da. Burya kuko ngo umuntu amanika agati cyajya ukamana gahaguruka. Iki kibazo cy'umukobwa uca agati n'amabuye tagekirane. Umva ko ngo mboke nabida. Yewe none byaje biramfobanye baye mfa busa ndakanyako. Umukobwa yarubi. Agana. Yewe Kainabo. Kame patron. Ndaje. Niko sha. Wazanye matwara atari nkayo umugore uri kugigasha. Rwose patron. Ubu narahindutse nagarutse niyemeje gukora ntikoresheje. Niko nta rupapuro rwanjye wabarigeze kubona uri kumeza imyenda. Ashwi? Keretse ya note nasanzemo ngahita nyibaha ako kanya. Nta rupapuro nasanzemo. Ngaho sura ukaze. Ikibazo. Ni wowe. Ndaho nyine, ndaho. Ntundeba se. Ndaho ikibazo. Ndaho nyine. Warakize se? Narakize. Ntiwabishakaga ariko narakize. Yamaye. Biteze kandi. Kandi naragutanga bite? Ariko di. Ubu naragutahuye. Ushaka kunyicira umwana. Ariko ntiyapfuye. Indangira cyarimo. Naragira ngo ubone kunyivanaho unyicira umwana mwateguye imigambi na mwamine. Ntabwo yavuyemo. Kandi nanjye ntacyo nabaye. Kandi ndaguma aha. Ntabwo nduvamo. Ndaguma iwawe hano kwa barahirwa. Ninda ya ntwite yawe. Cyose mba rwose nabikoranye ubuhubutsi ntabwo nari nkwanze rwose. Sigaho di. Ntabwo nari nkwanze rwose mbabarira nukuri koko ntabwo nabikoze mbishaka. Ahubwo ndetse kandi nabo nageraho gushakira ikintu cyo guhembura. Unyemere kuguma hano? Rwose ntacyo bitwaye rwose. Mbabarire kandi ntabwo nabikoranye umutima mubi. Kandi nabo kunsabye imbabazi no. Gira urebe ikintu cyo ushakire uyu muntu cyafatira abona ko arwaye kandi rero ugire vuba. Ndagira vuba ndabitunga. Gira vuba kandi kanzi ukuntu wowe ukunda kwizenura. Gira vuba. Ndabitunga nkaka kanya rwose. Nabundi burakane aragutunganyiriza nanjye haraho naringiye ngubwo nahani mugoroba kuko saa sita ntari buze kuboneka.
ubwo nanjye ngiye noneho kuba nduhutse ubwo naho icyo gihe rwose ari kugira umutima mwiza rwose umbabarire nizeye ko umbabarire kandi umuntu yasabye imbabazi arazihabwa ndakubabariye rwose ntacyo ngaho wirirwe rero ntabwo ari wowe ubwo naha nimugoroba sibyo yego wirirwe uriya musenzikazi ubwo yagize ibamba ngo ntabwo azava iwanjye ndaba ndeba ko nimusanzura w'imusana asoma itamumfasha ahubwo reka mpagarara ahangaha maze mpembere umujinya nshaka n'urwitwazo nshaka urwitwazo ndarubonye mbega suko kimwaranga niko icyasuma ikibazo nanjye noneho ko numva yarubiye urambona yarubiye se ndagira nte niko icyasuma nakoze iki ndaje karame uriya mugabo ngaha ninde ni wamutumyeho enga nze mbakingurire singwa nganze nkingure se nako icyasumba karame karama to se nagize nte kuko icyasumba naje nkingure ga icyasumba makangu kingura vuba ndi makangu noneho niko karame yakomanga kanga kurugi wanjye narenje kubakingurira umfungura iki wandaya mana yanjye nagize ntese kandi cyacyo kivuye hano cyahe ikihese ngwiki nta kigabo kivuye hano da ngwiki nta n'umuntu uvuye hano ntabwo uvuye hanga ni mpamvu nta muntu uvuye hano urabwo uvuye he nta mugabo wageze hano kuri kwima urabwo uvuye he ubu se urandega yose nta muntu wavuye hano wageze hano n'umwana nta vuga ngo ntabwo uvuye hanga nta n'umugore wageze hano ku izina ry'Imana mfambetse uko cyabaye wowe kusa ubu koko ntundenganyije urenganya iki vuga ngo uvuye hanga urabwo uvuye he ubu se nkurahize iki rwose kumbeshyira nta muntu wageze hano pe ngwiki ni mpamvu nta muntu wageze hano urarahira iki ceceka ubu se nkurahize iki mbabarira we nta muntu wageze hano ubu se nkurahize iki Mana yanjye we arangije koko ubu se urampora iki koko abantu bararengana ko ntabwo nshaka mu nzu yanjye kandi nawe uri ndatsinga ushaka mu nzu yanjye ngwiki ntabwo ushaka mu nzu yanjye kandi nawe uri ndatsinga ushaka sohoka mu nzu yanjye fata kito kawe kose tera vuba nagize ntese koko ubu nagize ntiwambabariye urambona kandi fata nta mugabo nigeze mbona hano ni ukuri kw'Imana fata ingawe vuba fata igikapu cyawe mbabarira we kongera kunkubita njye mbabarira ngende mbabarira reka nifatire ibyawe reka nifatire n'umupira uri umuntu mubi ko gera vuba se ngufata ugiye nta gihembo nguteze mbabarira ngende mbabarira ngende yayo kurakoze ja baherera barahiye wintera imbabazi vuga uvuye ahangaha ibyo nkoreye byose ni ukurakoze ja uzandega hese wandaye ko niyo ndurata zibiramayira impande zose none uzandega hese ko niyo ndurata nta cyapa cy'abarahirwa kiri nkoreye byose bizankoraho ndabizi ndayabo twe gusa ariko bizagukorobora genda wanje uzabureba n'impumi y'Imana ki umugome gusa ntacyo uzantwara Imana yonyine yakuremye izakwisura ni kimvira muze kireka kuyitongera ihorera bayo nta muhoro hongera bayo ihorera bayo tubari wowe bizakugarukeho kapuna umuheto genda wacu cy'igisambo urakajyaga rero ndagukoze wari wigize isekuru itagira umuhini ngo ntuzava aha ugiye wumva utaba utaruzi ntibarahirwa ahubwo n'amahirwe ngize nuko mukanze kare nabo byumva banazongera kujyayo nsuzugura zarushaho kuntinya Wewe patron. Uye Karina. Wiriwe. Wa mugabo witwa Mihigo wajyaga zimuhira niwe wantindije gato. Yanyuze muhira ari kumwe n'abajandarume mu modoka arakumbaza mubwira kuri ku kazi. Arantuma ngo nkubwire ko yapeje 305 bayifashe. Koko? Niyo barimo se? Bari mu ivatiri y'umweru ubona ikini nshyashya. Abajandarume bamushushubikanya ngo natume ibyo atuma vuba bigendere ngo nta gihe bafite cyo kumutaho. Noneho
noneho enda ihute usubire muhira. Akira aya ni amafaranga yawe 4,000 sibyo? Harimo na ryashimwe nigeze kukubwira sibyo se? Murakoze patron. Gabanyaruka kandi ugira hano nyura sibyo? Yego patron. Ujye muhira kuko ubu ngubu usanze nari ngiye kuza kugufata ngo tujyane. Ndanyarutse. Urumva? Nashaka kujya mu mujyane wanyu kuko urabizi ntabwo ari byiza burya kubana n'umuntu utazi ababyeyi be utazi ahaturuka. Sibyo? Ngaho nyaruka ihute. Ndagiye ngiye kwitegura. Kandi ntugira aho unyura? Naho nyura. Ihute rwose. Ndanyarutse. Ngaho genda. Hai nka data. Akanya kashotse mba no gasero gwiza. Yamanga data twataramye. Barari guri gushakwa na parike ya Kigali burya ntarango hano. Dorire. Agomba kuba yacitse kuko nta mafaranga y'icyamunara cyeje mu bitambwe ko ataratanga. Ndabigenza ne rero. Nditabaza igikungu yahunganye kandi akaba yatorotse n'imodoka ye. Umukenya agomba kubamenya ibyo yadosiye rwose. Ejo ministre ambwira ko yashyikirijwe gendarme asaho ko amuhagaritse ku kazi. None arikoje ntarabikora. Mwaramutse bwana Dirite. Haramutse kagabo we. Ntabarirwa mbone hanze aho. Barayirwa? Ndumva tuhuriye ku Ruyenzi. Duhuye ahorera nk'umwambi yarari muri ya modokari ye. Mure ku Ruyenzi. Namweretswe n'uriya mushoferi waruntwaye yirukaga amasigamana ariko we ntabwo yashoboye kutumenya. Harya mwa. Karame. Cyagihomba wagize ngo waje kubona cyaba cyarakomotse cyangwa n'amatikira ngoye. Bwana Directeur rwose naje gusanga cyagihombo cyaraturutse ku muntu wagiye ahindagura imibare muri bya bitabo linajyanye muri cyamunari Butare. Aho nta kibazo kirimo. Noneho wandikiye ministre umusobanuro ko wabibonye. Hanyuma ubwo azakorwa nkete ku buryo nyirukubindura azamenyekana. Murakoze rwose Bwana Directeur. Ahubwo bungiye guhita nandika. Nyaruka ngaho genda. Murakoze. Ubwo uzategereza igisubizo. Murakoze mwirirwe. Wirirwe. Ubwo kagaba ahure n'abarirwa muri zira nzira horera. Ntaje tarahunze rwose. Ahubwo no gutangatanga ku mipaka yose. Mbaruka nabo. Turahageze. Kandi nagira ngo mbanze kugira ibintu byanjye gufata ari ukavumbira uko tujye wanyu. Patron. None nagira ngo tubanze tunyuraniyo. Hari ikibazo ubonamo? Nta kibazo patron. Gusa kuri gasutama bashobora kunyangira gutambuka. None ndashaka ngufungira iki gitambaro mu gituza. Nkitwaza ko wavunitse nkaba ngiye kukuvuza. Nitugera kuri gasutama utangiye kwinihisha nk'avunitse. Sibyo? Ibyo se byumwiriza patron. Byose ndabikora nk'uko bishaka. Ngo ni sawa. Mukanya ko tuhageze dore ngariya. Wibagiye ko nibagira icyo bakubaza utari buvuge. Nta cyo ndivuge na gito. Ngaho utangira winisha numve ukuntu nabuza gusa kuniya. Oya, vangwa. Ubyibagirwe. Nta byibagirwe. Kandi wibuke ko nibagira icyo bakubaza utari busubize. Nta kintu ushaka gusubiza. Nta kibagirwa mu byose nkubwiye byose. Patron nta kintu ndibwibagirwe rwose. Sawa. Tangira winishe. Komera Kasimu we. Bite barahigwa we. Iminsi myinshi lose. Jya ntakajya mu bwana Kasimu we. Bananje kwitemberera ino sinzi ukuntu umukozi wanjye bagiye gufunga neza umuryango w'imodoka maze ngiye kumva numva mwikoni yabutsemo nk'ejo. Mubyukije nsanga avunitse igituza rwose dore ireba naho ukuntu ameze. Neragira ngo nambuke ngiye kumuvuriza ari hakurya Bukavu ndabona ari kwivuriro riri hafi. Ya pole bwana. Tuzakondaki indebe niba ndaflode iri mu modoka inyuma. Tekata. Inyuma se
nyuma yarapfuye kandi rero urumva nawe kandi Kasimu ntabwo wakwirirwa unkekeraho fraude kandi umwe mu bashinzwe kwirwanya. Ya hita umanika amaboko nakwambia. Manika vuba. Nutinenda kurekurira urusoro kabisa. Ibyago byamenyekanye masikini. Biteze kandi Kasimu. Niko bimeze. Yamaye. Hita umanika amaboko. Ngabonye ariko se Kasimu umuhikirwa zoko umuntu twabanye koko kandi use kandi wamuhemukiye ute? Wowe ko uwambe mukiya ugahemukirana leta yagwaye akazi. Shira amaboko hejuru. Ariko ushatse kumpemukira. Ko wambe muki. Uribuka ibihumbi byanze 50 sha. Shira amaboko hejuru. Bakindi. Tugende. Ndagutwaye. Ariko rwose wako Kasimu koko umuntu wo twabanye shanka n'ayandi magambo. Wesha akazi hano shano nongize gutya koko. Wowe Matias, menyesha Kigali ko barahigwa afatiwe ku rusizi ya mbere. Tugende. Tugende ndakindi. Bigira ndi magambo umbwira. Birarangiye. Nagiye kira kubusa koko amavuta yisaho ngo nta no simisaya.